byari ibyishimo hagati y'abanyeshuri ababyeyi n'ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri Sudani y'Epfo ubwo bahuriraga ku ishuri ribanza rya Kapuri mu gikorwa cy'umuganda wo gukora isuku kuri iryo shuri gutera ibiti by'imbuto no gutanga ibikoresho by'ishuri ku banyeshuri bahiga Betty Nathaniel ni umubyeyi ufite abana babiri biga kuri iri shuri ribanza rya Kapuri avuga ko anezerewe cyane uyu munsi kuba abana babahawe ibikoresho by'ishuri ndetse no kuba ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro hano muri Sudani y'Epfo bafatanije nabo gukora umuganda bagakora isuku hano ku ishuri avuga ko yibuka ukuntu mbere abana babo bigiraga hano munsi y'ibiti ariko ngo ingabo z'u Rwanda zabubakiye amashuri ubu ngo bakaba biga neza batanyagirwa bari mu ishuri batari munsi y'ibiti I am so happy because today our children ndishimye cyane uyu munsi kubera ko abana bacu bari gutera imbere mu masomo yabo mbere ntabwo twari dufite ahantu bigira igingabo z'u Rwanda zagendaga mu muhanda zabonye abana bacu bigira munsi y'ibiti hanyuma biyemeza kudufasha baraza badusaba ubutaka bwo kugira ngo batwubakire ibyumba by'amashuri rero murabibona batwubakira ishuri harasa neza none banagarutse kuduterera ibiti by'imbuto baha abana bacu n'ibikoresho by'ishuri niyo mpamvu rero uyu munsi twishimye cyane that is why today we are very excited Mande Arimas ni umwe mu bayobozi b'ishuri ribanza rya Kapuri avuga ko igikorwa nk'iki cy'urukundo no gufasha cyakozwe n'ingabo z'u Rwanda kizahora ku mitima yabo nk'abayobozi ababyeyi ndetse by'umwihariko abanyeshuri kuko bizabafasha kwiga neza bakazaba abantu bakomeye mu gihe kiri imbere umuvugizi wungirije w'igisirikare cy'u Rwanda Lieutenant Colonel Simon Kabera avuga ko ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro bwa ONI umutwa wa RwandaTV ubwo zari ziri gucunga umutekano zaciye aho ikapuri zigasanga abanyeshuri bigira munsi y'ibiti bahita bagira ishyaka byo kubakira ishuri avuga ko rero bagarutse kurisura ngo barebe uko abanyeshuri bamerewe uyu munsi bwa uburyo bwo kuza kugira ngo turebe nanone ku iri shuri rikimeze nk'uko twategubatse irangi ryari ryarasaje biba ngombwa kushyiraho irindi rangi abanyeshuri kureba ko bafite ibyangombwa byose bikenerwa iki gikorwa twari turimo cyari cyo gutanga ibyo bikoresho no kugira ngo tongere tubwire abana batoya ba South Sudan ko ibyiringiro bihari by'ubuzima abana bakomeze kwiga kugira ngo babibonye mu nyigisho zatanzwe harimo kushishikariza abana kwiga Ishuri banza rya Kapuri abanyeshuri bigamo bagera kuri 500 harimo abiga mu mashuri y'incuke ndetse n'amashuri abanza. Eme Bote Mushashi, Televiziyo Rwanda, Ijuba muri Sudani y'Epfo.